Muri isi yacu hakenewe umuntu ukoresha ukuri mu byo akora byose, ntakunda inyungu ngo atakaze icyizere, ahubwo akajya abera abandi ihumure, akishimira kubera abantu umugisha. Uwo nguwo arakenewe ahantu hose. Muri isi yacu hakenewe umuntu ukoresha ukuri mu byo akora byose, ntakunda inyungu ngo atakaze icyizere, ahubwo akajya abera abandi ihumure, akishimira kubera abantu umugisha. Uwo nguwo arakenewe ahantu hose. Hari ikinezeza mu buzima, kumenya inzira y'Umukiza, utagira no kwitangira abandi, ugahora wifuza muri byose. Ndakurangira intsinzi isanga Yesu, utunganye ibyatunaniye. Ubunebwe nabwo buteje isakaga, uri gukora ugasekwa n'udakora, abadakora bifuza gusa neza, nta cyubahiro bazigera bagira. Ni nayo mpamvu ibyaha byabaye byinshi, murebe namwe umuntu arabuze rwose. Ubunebwe nabwo buteje isakaga, uri gukora ugasekwa n'udakora, abadakora bifuza gusa neza, nta cyubahiro bazigera bagira. Ni nayo mpamvu ibyaha byabaye byinshi, murebe namwe umuntu arabuze rwose. Hari ikinezeza mu buzima, kumenya inzira y'Umukiza, ukagira no kwitangira abandi, ugahora wifuzwa muri byose. Ndakurangira intsinzi isanga Yesu, utunganye ibyatunaniye. Mbese niba wumvise ko umuntu abuze, ntiwaharanira kubaho wifuza, ukagira imico myiza na gahunda, abakugana bagataha bishimye, uri igisubizo mu bibazo bafite, abakubona bahimbaza Umuremyi. Ese niba wumvise ko umuntu abuze, ntiwaharanira kubaho wifuza, ukagira imico myiza na gahunda, abakugana bagataha bishimye, uri igisubizo mu bibazo bafite, abakubona bahimbaza Umuremyi. Hari ikinezeza mu buzima, kumenya inzira y'Umukiza, ukagira no kwitangira abandi, wifuzwa muri byose. Ndakurangira intsinzi isanga Yesu, utunganye ibyatunaniye. Hari ikinezeza mu buzima, kumenya inzira y'Umukiza, ukagira no kwitangira abandi, wifuzwa muri byose. Ndakurangira intsinzi isanga Yesu, utunganye ibyatunaniye. Amen.